cyoshye ntuza nama ntuza cyoshye imbwa nama si aha itiwirendi ni tears doraho niyicariya tanga nasoza kuzisoma ajye kuririra hanze gusa ibindi tubireke nifite akazi ngiye gukora yo boy na besto we baba banzonze besto ugende mukore subscribe kuri Skill Media mwirukanka nk'abagura amasuka tugeze mu gihe cy'ihinga gende mwirire show dutangire hakuno abantu mu mazi iminsi mwibaraguza ariko ngo genge zirimo imihoro iri kuvuza ubuhuha chano ziri kugenda umusubiriza nindiragiye hakuze tubafana tangire hakuno ni mu murima w'ipamba harimo akana gatoya Cotton aseka bubu nzakwigisha ngeze ryari koko tangire hakuno ku buryo bakubwira ngo dodesha iniforume ya Kabusunzu ukadodesha ya Rwamagana byaze shamana ababyeyi Canadian Cotton Clothiers hakuno bisa nk'ari ahantu batunganyiriza ipamba nimba muzi ibintu bikorwamo ipamba bagira gutya bakajya gukoramo indodo bakajya gukoramo imyenda niyo mpamvu ipamba buri ari kimwe mu bihinga ugandura rugo harya cyangwa ngenga bukungu kaboyi nyongera musaruro ni igihingwa nyongera musaruro cyangwa ibidamu ni ibiki kabo mwizi minsi tsigaye mbona ntazi ibintu barakwereka hakuno hari umusore waje afata ikarito terekaho ngayo amapantaro iriho logo za S ebyiri ibyo bintu ntimubyibagirwe nimwibuka ukuntu filime twayitangiye reka nce amazimwe mbereke ko bariya abantu ubundi niyo nagenda nkamara nk'imyaka nka senkani ntasobanura nagaruka nakora rimwe ewe nkabona intambara zavutse ibintu byakomeye igihugu cyacitse umugongo tangire hakuno filime bayise ngo iki Slacks akatugatuye Benovi wa musore wambara ikariso kuri stage kintu muri kunkorera i Kigali murakoze kuza guhera muri CCC ejo hazaza hezo hakora uyu munsi copy that turi kunyuka zareka mbikurikirane hakuno dutangiriye mu iduka ry'imyenda kuvuja kuvuga ngo ntuza designer nta numwe nzi ntawe. Today's a very special day. Kwa Montana katumutwikire nari Item 65% off. Ikintu cyose hano turaza kugabanya 65% hakuno ni mu kaduka k'imyenda bacuruza hakuno hari umukobwa winjiye muri filime witonze suko turi kwitangira ikintu mbasabye cyonyine ni kimwe mwizi minsi munyirinde ko mwaritse ubwo burayi iruhande rwanjye nk'isobanura filime koko shamana. Aha. Kuva nageze imyaka 16 nashatse gukora hano umaze igihe kigana cyukora kuva muri 87 ndakeka ubwana we bimeze neza Nyiri Uganda ni nk'intwari kuri nje mwigeze mu nzozi zanjye hakuno rebe hakuno Room number 175. It's Diwali, Craig. Amategeko agenga 175 Craig turi kuri Diwali. Music's part of my cultural heritage. Kandi urabizi ku muziki ari itegeko ari umuco wanje nyine mba ntegetswe kwambara ekuteri. Kubwo rero nuhora yiyambariye ekuteri bari kumutonganya mu kazi. I'm sorry, Truthy. Truthy. I'm a step out of my cultural zone. Sinashakaga nanjye kurenga umuco wanje. Pretty sure Diwali's in November. Harya koko Diwali iba mu kwa 12. November harya no kwa kabiri. You fall. Ibi bintu nkwiriye kubigabanya.
mwiriye kugabanya ibi bintu pe inzoga na mikoro ntibihura. You are here for the new collection turnaround. Harya ujano ngo kubera collection cyashya imyenda tugiye gushyira ku isoko. Such an important night for us. Shambe gukunira ijoro ari ijoro ryadanje kuri twe. Huge honor for me to be Nanje nibyo agaciro kubaje gukora hano. No mukobwa aje gukora hakuno. Ni shop y'imyenda ariko baranayikorera nkuko wumva ngo ntuza designer abafite shop acururizamo imyenda akayidodera iki byose akayidesigninga. You're going to go back on the floor. You're going to ask for Hunter. She's going to explain about the... Ntukambagire. Got it. Thank you. No. Babonye ataduhagije batwoherereza undi. And making it better tomorrow. Ntuza Marie Charrière Rivance. See you up there. Tuze kubonana mwana, tuze kubonana. Hakuno amwohereza muri ofisi y'abandi. Kaje mu kazi kayagaye, kashyushye. Iyi filime arafatika boy ni uyimpaye. Boy umenya kiza ubwenge. I'm looking for Hunter. Could you just... Nata ko nari gushaka Hunter ati ndaje Hunter mu minota nk'itanu. I'm looking for Hunter. Ndi gushaka Hunter. Excuse me. Je umva nkubwira ariko wangejeje kwa Hunter. Na mukobwa. Baby. Barakwereka hakuno. Ahantu bashize amapantaro kare nimba mwabonye ariho rogo ya S ebyiri. Hari ipantaro yavuyemo. Murabibonye ibyo bintu ko ipantaro yivanyemo. Tuvuye aho ngaho tugaruke kuri skill made. Hari ninjano yatwitse. Spandex ahantu hose hariho hose spandex. Hakuno n'umukobwa ufite aka YouTube channel ari kwamamaza icyangwe kwa kundi wumva ba influencer iki byose hirya no hino. Do. Hey. Craig told me to see you about the clothes. Craig yambwiye ngo nze nkurebe tuvugane ku bijyanye n'imyenda. It's a complete mess. Go see Lord. Lord? Lord we. The new hire. Giye kukohereza umukozi mushyashya batuzaniye hano. Mfite igihe cyo kubyita kubera ko kuko mbigusabye nyine. Genda uriya muginga gufashe. Yewe. CCC contractually requires all employees to wear CCC. Wese hano muri CCC rero tugira inama abakozi bacu kwambara imyenda ikorwa n'uruganda rwacu rwa CC. Some right now. Oh, those aren't from this season. Hakuno nta kaginga kigira nka ntuza nka dukomeze nako nanjye kumutwikira kandi they don't deserve my respect. Kareka niba hoshi aya nahoshi. We need you back on the floor at 9 p.m. sharp. Sharp saa 3 z'ijoro tube tugarutse mu kazi. On his way to address the troops. Tugomba kugaruka mu kazi bakakararamo. Hari umwenda bafite bazaronshinga ejo. Lance Grove's coming here? Kandi Grove araza kuza hano yaninja twabonye itwika kuri YouTube channel. Ngo ninjoro bafite gushutinga publicité. Nta kindi kintu na kimwe bagomba gukora. Yahise aza kugura utwenda yaninja yenye influencer n'umponyonyo. Yaje hano kugura utwenda yaninja itaza kumunyuza ijisho n'umunsi wa mbere mu kazi. Urumva nagomba kugenda yatwitse kameme. Kandi akagura imyenda ikorwa n'uru ruganda rwa CCCC. Akanayigurira mu ruganda noneho. Uruganda rwitwa CCC. Gusa niba mwibuka filime ukuntu yatangiye twari kumwe mwese si twayitangiranye twabonye ipantaro moving. Aje hano kuri kontwari kwishyura 175.52. urishyura amadolari 175 do. Kariya agapira konyine ibihumbi 200 by'amanyarwanda. So you here, so Genda umukozi mushyashya ariko I get a discount. mwama discount mukangabanyirizaho. Ubwiza ukuri Start till 12:01, so we ntago uratangira akazi ke karatangira saa 6 n'igice. not an employee till tomorrow. Rero ntago uri umukozi kugeza ejo hano nibwo uzaba urangije umunsi wa mbere nibwo uzaba uri umukozi wa hano. Okay. Okay. I'll get the discount next. Saa ntari ubwo muzangabanyiriza ubutantari bito. Baba gusekera ikaginga baba gusatse. Reba kare agapira k'amadolari 175 ariko. Thank you for shopping Shyiramo ikarita urakoze kugurira muri CCC. tomorrow. Today. Ejo hazazo hategura uyu munsi. Hakuna cyo umukobwa. Umukozi wa hano agiye kuza gukora. Turatangira lockdown mu minota 15. Niba ufite amafaranga yishyura kashi bigishyushye. Kandi mwakoze gutegura ejo hazaza hanyu uyu munsi. Believe, be love, become. Izera wiyumvemo ikintu uhinduke. Do. Wowe. Sorry hano uri kwibwira. Regional manager this company has ever seen. Yo uzaba manage company yigeze ubona urenza aba. We're gonna take Q2 into the stratosphere. Hano hari ikirara nimba cyasinze ibiki bintu ushabanywa birabica. Byakire. Nukuri birabahitana ahubwo aho bukera. Niye muraza kuba mwirebera. Kwereka
ahantu za pantaro ziri, za pantaro zifite logo ya S. Filime bahise ngo iki? Bahise Slacks. Umukobwa wavuye hakuno araza atora ipantaro imwe. Urebe filime witonze gake gake bucece. Nta filime mbi ndabahereza. Umukobwa kaje hano muri dushe kari guhindura. Sinakwizera ko biriya bintu byabaye. Gakobwa gahita kibeta gasubiramo inyuma muri toilette. Ariko afite ipantaro ya S. Mwibuke izi pantaro bazazironshinga ejo. Ntago bari buzironshinga uyu munsi. Kwa kundi uvuga uti umwenda mushyashya waje ku isoko turaza kuwushyira hanze. Robot King? Because I would not hesitate to report you. Kandi uriya mukobwa akora muri uru ruganda. Byo mubyibuka. Backstory with that Moy Caliente Jelby. Shano ni ninja ziri kuganira. Zibanza kuza gutaha igipande. Ni igishahuro. Semwe bako ntago biriya bintu bibabangamira. Nyine twiganirire tu. Hari uwafunze ipantaro iriho logo ya S. Isanira mukata. Ejo tuzazishyura kuri makeya wani zipantaro. We're gonna be late. Hey! Abantu mubibonye iriya pantaro ziya ndodo za S ziriho imaze kumukata zihindura ibara ziri umuhondo waka. Ibyo bintu murabibonye barakwereka hakuno kaga stagiaire kari mu gahindura imyenda kajano. Sawa mwese muri hano. And let's not forget baje mu nama hakuno bafate briefings. Iri joro bagiye gushutinga publicité. Warm CCC welcome. Ndashaka kubereza ikaze mwese muri CCC. Ni filime witonze. You are an integral atom in the CCC galaxy. Hakuno ari kwitoza speech agiye kubabwira imbere yabo byamucanze. Ni filime witonze. Hakuno cyega cyebucece. Hakuno umwe wambaye ipantaro. Flo's come to visit. Aunt Froze aza kudusura. Iriya beach zabije kare. Uwambaye ipantaro ya pantaro imwe muri za pantaro. Vuye mu bantu hano aca hano. Manager mubona yambaye ipantaro kandi ntibarazironshinga yakoze ikosa acaho. Urebe. Craig Jame. Come in, Gemma. Craig. Gemma to Craig. Jamie Craig. Gemma, ndakeka wambaye. Where are you going? Ugiye mwana. Ipantaro yambaye batarazironshinga bari kuzazironshinga. Keretse nimba ushaka ko mbikorera hasi kuri floor. N'ubundi nari ngiye kwirwana. We iyo mico yanyu y'abagore uzayandikishe tunayubahe tubimenye ko uzajya udusiga mu nama ukajya kuyigihugu mukisha. Turi hano muri presentation noneho. What's that? I can't hear. Wiki nago nkumvana nk'abanyahakarindi n'akajagari sinkumva. Nje nago ndi kukumva Craig ntangiye kutakumva ipantaro iramukanda. Hey! Urabizi ko ayo mapantaro ejo aribwo twari kuzayaronshinga. Usiko twese wadusubiza mu bibazo uramutse uzanye iyo pantaro genda uyivane Jame ntuyigarure. Hey! Kobwa zano mu bwiherero. Urebe filime witonze. Hola! Nzajya mbatamo n'ubundi namaze kubona ntanzu nteganye Kigali. Dore utuntu twanditse hariya do theft heart all of us. Abajura twese baratubangamira ubundi. Twanditse mu gatoilette hakuno aba bari kwishimira umwenda bazaronshinga ejo ijoro bashutinga publicité y'uwo mwenda n'iki byose. Umuryango wanjye wose wa CCC mwese ndabaramukije hakuno. Mu gashop. B to B. Dukeneye kuba turi dore boss nyiri uruganda tu. Dukeneye kwizera tugakunda tugahinduka. Believe, belove, become. Niyo siroga bagenderaho nka kuno wumva ngo muri Simba Entertainment nta genge yanjye isigara inyuma. Uyaje hano. And you, all you very special people. Mwebwe rero mwese muri abantu badasanzwe. Uwambaye ipantaro yaje hano muri toilette. Ipantaro iramukanda. Kuyifungura biranga. Ipantaro kuyifungura biranga. I'm very keen to get their eyes on it. Sijya uzabona abantu bari kubona ipantaro ejo tuzaronshinga. Niyo mpamvu nakomeje kubihisha kugeza uyu munsi. Twaya abadozi ba mbere akazi. The best stitching specialist kanzira mukanda. Ipantaro iramukanda. Kaboya jya ncaho yambaye ishanga.
ipantaro ikanda umukobwa do ipantaro iramukanda bari mu nama bari guhana ama prefix that automatically adapt. ipantaro ni ipantaro automatically izajya yiyadapta n'umubiri wawe. Nimba yambaye wambara size 36 waro yambaye ari 40 na kanga ihita igaruka ije kuri size ya 36. Nimba ari ntoya kuri wowe ihita ikomeza noneho ikweduke ingane nuko ungana. Hakuno Gender inclusive. hakuno to hey kombi ipantaro bari kuvuga umukobwa yambaye imukandamara iramubana dari ipantaro ngira mucamo kabiri. One shape for all. Ipantaro izagukwira twese kumbi ipantaro bari kuvuga bashaka kuronca gato uwayambaye to imucamo kabiri Nyagasani. Ipantaro yamupasuyemo kabiri Nyagasani muri dushe hakuno. CCC presents Nyagasani. Made from an exclusive cotton strand found bakoze akadocumentary ipantaro ikoze mu mapamba adasanzwe only on the rich plains of the Indian kandi ayo mapamba nta handi ava usibye mu gishanga cyo mu Buhinde. Bavuga ukuntu bayatera Stationary fabric is thermal. GMO free nta bintu by'amafumbire dushyira muri iryo pamba kugira ngo ryere. Ni ikintu mbese ipantaro irihariye nta produit chimique nyinshi zirimo nicyo gituma irenda. Done in accord with our ethically sourced, fair trade, organic and economically sanctioned partners. Twebwe tugiye kugura ipamba fair trade tugurana nabo ku mafaranga ku giciro gifatika. Making a better tomorrow. Reka dutegure ejo hazaza Today. uyu munsi. Niyo siroga yabo bakora akadocumentary ku ipantaro bagiye kuronshinga icyo batazi hari umuntu wapfuye. Hari umuntu ipantaro ikasemo kabiri iriya pantaro. Nimba ariyo mpamvu abakobwa b'i Kigali batakikoza amapantaro. Aya njye ntabyo nzi. Mvuga ibyo ndeba. Boy wowe uvuga ngo ntibakikoza n'amaki. Suvetema. Exclusive sneak preview of the new collection. So be sure to give her a warm CCC welcome. Ejo muzamenye neza ko abantu bose mubahaye ikaze hakuno. I'm counting on you to have the most awesome CCC Monday Madness. Ejo niteguye ko mwese muzamfasha tukagira CCC Monday Madness. Azaba ari uwa mbere w'ubusazi. Kumbe mwibuke muri dusha hari umuntu ipantaro ikasemo kabiri. Uko yakamukasemo kabiri ipantaro yaraje itorosha amaraso neza fresh yitonze irayonka irayarigata neza cyane asigara hererana. Mr. Anglove, To tell you, I think what you're doing. nashakaga kukubwira ngendo narenze. I'm so glad to be. Umunsi wanje wa mbere mu kazi kagakobwa byiza kubyumvuyemo. Be with the CCC family for Nizere ko nawe uzisanga mu muryango wacu kamaramo igihe kinini. Ni bosi tu kaba kamwadimayelinga bya danje. Well, it's amazing. Amazing news. So exciting, so excitingly amazing. Exciting. Pete and Jules coming here is the most important PR move anyone could ever orchestrate. Super Shapers release rests completely on her. But the store's gonna be in lockdown. Kageze ku nyota. And for 5 minutes later, Noneho ubu nasobanura basi ntari. do her fashion haul. An hour live? Of course not. This is a total Isaha yose rero avugiye ko. down. Niyo mpamvu bagiye gushyiramo total lockdown bakadufungiramo hano ntihagire umuntu usohoka Online as of 8 a.m. kugera ejo mu gitondo saa 2. So, you better get your cherubs moving. Okay. Okay. Okay, everyone. Mwese muzi na wazano. Thanks. Byiza cyane. Landmark speed. Human resource HR harya. Bantu mukorea ibigo bibamo ba HR na ba DG na ba CEO mwambwiye ko ziriya terime ntazizi. Thanks. Jendi HR w'igiti cyanjye nkaba human resource siwe HR harya. Nkaba CEO not yet. nkaba owner urumva Performance will be a major. nkaba nanjye nkaba na employee nkaba na employer byose kimwe byose akazi kose ni nanjye manager. Se managing ibiki ko nta mafaranga abamo. C'est moi dirigeant. Let you down, sir. Nyakuba ntago ndibuze kugutererana. You can count on me, sir. Jewe unyizere Nyakuba, you will count on me sir. Don't let you down. Ntago ndibuze kugutererana boss. Ni manager hano. Nimba ari manager nimba ari iki. Kwereka hakuno batangiye gufunga inzu. Hari lockdown hari umustar ugiye kuza gushutingira hano. Oh my god. Mana yanjye. I am totally batty for this Wa mustarikazi. full top. Kiri medias.
Oh my god. Ako mwakoze subscribe kuri yo channel ndi kubabwira yitwa Skill Media cyangwa muraho muri kugora rubanda gusa. See you tonight at the CC. Gende mukandeho no kukazogera nzabereka utuntu dukora mwizi minsi. Ndaje 25 in the yellow ecosystem. waje avuga ibyo ashaka amakarito 25 Craig to Hunter. Hunter to Craig. Yego ndakumva. Emma's 20. I don't know. I'm not her keeper. 20 ni kisimbizi. Beekeeper? Nta nubwo ndi keeper. Beekeepers nk'umuvumvu ujya kwiyamye. Ako ni igisore kiba kiri kumutesha umutwe mu kazi n'umukobwa uri hano. Bisa nkaho bafite position yenda kungana ari kumwe ni store manager. Undi ni Taylor. Harya babita ba Taylor. Fine. Sawa reka nje kumugushakira untumye. Yamutumye wa mukobwa. Twabonye ipantaro n'igakari. Hey! Sasa barakwereka ya pantaro uko yakaniza umuntu. Yanditseho inyugu muri za S ebyiri hari akarongo kamwe kagiyemo amaraso murakabonye. Gemma. Robot King's got ants in his pants. You know what that means? Robot King arashaka iyo pantaro uzi icyo bisobanuye. Nta uri kubona wapi ntayo ndi kubona. Back out here stacked. We're falling behind. 10-4. Yari hano kureba hano. Ahabona ipantaro. Iyi pantaro yamaze kwica umukobwa iraza yimanika ahangaha. Ure filime witonze. Hey! Ure filime witonze. Iyi pantaro bayikora izo S zose iryo bara ry'umutuku nta ryari ririmo. Muri kuribona nta ryari ririmo. Hey! Kobwa arebye hano. Areba muri yarugu. Tayari. Ure filime witonze afata ipantaro. Fata ipantaro. Ko yagafashe ipantaro. Umukobwa urebe. Ure filime witonze. Kize gutya. Ashyiramo ipantaro. Iyi pantaro yishe umuntu twitubireba. Ipantaro yanga kujyamo imufata mu kirenge. Hey! Ipantaro ifite ukuntu iri kumanipira umuntu. Uyu mukobwa do ipantaro irabyanga yanga kujyamo. Yanga kujyamo imufata ikirenge arayihatiriza. Hey! Ipantaro ijyamo. Ure filime witonze. Uko yakambaye ipantaro. Ipantaro yamubana. Ipantaro yamufata. Hey! Ipantaro itangira kumukoresha. Itangira kumubyinisha. Ipantaro itangira kumutwara mu buryo bwayo. Biramucanga umukobwa. Shabaye ipantaro. Kumbe akunari. Twato nubamanika imyenda yakubise mu mutwe. Tayari kiremve kiramanuka. Hey! Nuwa kangahe? Suwa kabiri. Kadukomeze filime. Aba bari kurara bapanga ibintu byose bagiye gukora agashuti. Umusitari kaza agiye kuza gushutinga aga publicité. Hako numva ngo mugiye kugira gute? I love Bollywood music. Je nkunda imiziki ya Bollywood ni umukobwa mushya mu kazi. My favorite songs Hamara India. Je indirimbo nkunda ni za Hamara mu Buhinde. Hey, ni umugore w'umuhinde kazi ukora hano. What? Iki? I was just saying that I really... Yene narindi kuvuga ngo Yeah. nkunda indirimbo zo mu Buhinde za Hamara. Hey. Uturuka he? Nturuka muri Greenville. Green Day? It's Green Day. Ukunda se Green Day umunsi w'ibyatsi bibisi. Nimba uvuka muri quartier yitwa Green wakabaye ukunda n'uwo munsi w'icyatsi nyine. Cool. No, I don't. Oya ntago ngukunda. Kubera iki? It sounds like you're implying that just because my parents are from India. Cyangwa kubera ko wambonye ukabona ababyeyi banjye basa nkaho baturuka mu Buhinde. Bollywood music. Wese wumva ko nkunda indirimbo zo mu Buhinde n'ubu. Ucya. Umukobwa nibwo uwo munsi wa mbere yaje mu kazi ari gushaka. Gira inshuti ku bantu bose mu kazi mwe mufitanye umwuka mwiza mumeranye neza. Ibintu ari amahoro. Babyita kwipanga akazi. Urebe kombe barakwereka hakuno ipantaro irimo gukubura amaraso. Hunter, she's not in her ecosystem.
I sure don't, Craig. Hunter nayo mboneka atari muri ya ecosystem yiwe. And if I asked you to locate her, that would put Hari you... ikibazo mubwiye ngo ujye kumunshakira. If I leave my ecosystem, there's no telling what would happen. Ariko nanjye ndamutse mvuye ahantu nkorera mwana genda umunshakire. Ni store manager bari kubwira abandi ari munsi bamuri munsi nyine ngo bamushakire undi mukozi wabuze abari muri company muri shop ari mazereramo n'iki byose. Do kureba hano yabonye uriye abantu mukeneye gukoresha amateleviziyo rero amateleviziyo amamashini amaradiyo amafrigo amaprinter telefone z'ubwoko bwose Sort of like communism, but not really. cyangwa ushaka PS zazo muhamagare Boaz kuri 0783 I need you to locate them. cyangwa hariya Nyabugogo nimba ari na TV waburiye screen yayo hari ukuntu muba mufite ama screen yabuze ushaka kuyodalinga si ngombwa ngo yodalinge wegenda hariya Kimisagara Nationali cyangwa hamagare Boaz kuri 0783 Gemma and Hunter, my two tough girls. Gemma and Hunter. Right. genda ucakire Gemma na Hunter ni abakozi banjye babiri Anywhere, everywhere. ubashakira ahantu hose hashoboka. Confident that you can do this for me. Basi wumve ko ibi bintu ngusabye ngo binkorere sanari. Ready then, okay? Suri kunyumva rata ndakumva ni boss akana ni gashyashya mu kazi urumva nago kabyanga kumva banagiye gushaka twe twabibonye ibyababayeho. Hey! Ipantaro wa mbere yagize gute yamusatuye ipantaro irangishikira gutya iza mu ikarito irizinga neza fresh pfundikira ni karito yisubiza mu ikarito urebe. Hey! Nababwira ngo uburozi burakora ngo nkwe bamubona kaboye bataramurozi bamutanzemo igitambo barajya hehe se sha Chano ase bari abahungu kuki cyaze sasa umukobwa batumye ngaje kureba abana ageze hano muri cuisine nimba ari muri cuisine nimba ari muri toilette hakuno. Hey! Bunye imisatsi y'umuntu kandi tayari reba hano umuntu ipantaro yamubitse nyagasani hani ipantaro yamubitse kize gutya The yellow should have been folded 30 minutes ago. Are you the iyo right? mipira ni mwakabaye mwayipanze mu minota 30 ishize The turtle. ubundi urakanyamasyo urukwavu The turtle. ngenda akanyamasyo nka ninja tato toruti ninja. Libby. What is it? Iki yagarutse hano abonye umupfu wa mbere tayari aramwibona ndamubonye wa mukobwa runtumye to yaje kumumwereka hano ipantaro yishumu dore ukuntu yamukataguyemo ibice nyagasani. This is horrible. Mana yanjye biteye ubwoba pe. Battling serious body issues, but it's just so sad that she couldn't reach out for help. So tragic. Ibintu biteye ubwoba none. Should we call the police? Duhamagare polisi. Wapi? We're in lockdown. Turi muri lockdown inzu yose twayifunze. Internet, no nothing. Bivuze ngo nta telefone nta ki byose ibintu byose birafunze hatagira n'umuntu umena ibanga gahamagara hanze cyangwa birabanye babijaminze. On the shelves. That's the way the CCC's always done it, and we're not going to deviate at this crucial juncture. Nuko twahoze dukora kuva na kera byageraga ahantu nkaha. We have to do something. Ariko dufite kugira ikintu dukora. It'll just be panic. Nitugira umuntu tubibwire abantu barapanika. Besides, we're on lockdown. Kirenze ibyo turi muri lockdown inzira afunze nta connection nta kintu kinjira nta gisohoka. There's really nothing we can do until 8 a.m. Nta kintu na kimwe twakora kuzageza ejo saa 2. Ejo saa 2 za mu. Wasanga se hano hari umwicanyi. We nta mwicanyi uhari. Consider Gemma a killer. Kiretse nimba wumva Gemma ari we mwicanyi. Of herself. Yiyishe tu. Out there? Ufite ubwoba bwo kuba hari umwicanyi. Yego nge ndamufite. Ukunda kugira ubwoba se? No. Yeah. Anyone else to be afraid too? That's not. None se ushaka ko abandi bagira ubwoba kandi wowe utabugira. Bereke ko ushoboye wana.
sawa nari I know it's your first day and you're ndabizi n'umunsi wa mbere wawe mu kazi to do things by the book, but ndabizi ubwo urashaka gukora ibintu byose ugendeye ku mategeko I don't think you understand the impact this could have. ariko ntabwo nzi nimba uri kumva ingaruka byagira Turned around on abantu baramutse bamenye ko ibintu byagenze gutya and if Monday Madness byarangira ikirori cyacu cya Monday Madness igipfuresho cyo kuronshinga ipantaro fails, and if the new collection fails, kandi imyenda yacu iramutse fayirinze the CCC fails. umenye ko na kampani yaba fayirinze kampani ya CCC uranyumva That's not what you want, nibyo ushaka se is it? nibyo ushaka oya ntabwo ari byo nshaka sawa rero umusore ari gusaba umukobwa basibanganya ibimenyetso hey! kandi twabibonye nta kindi cyabaye umukobwa yaramufashije baterura ibice bya wa mubiri baraza bashyiramo hano baraje bashyiramo hano ikintu hano cy'igipuberi basunika bajyana mu myanda induba You did a great job, by the way. wari uri gukora akazi neza hagati aho You know we had to do that, right? urabizi ko ibi twagombaga kubikora sibyo sinzi impamvu uyu mumanager adashaka ko amakuru ajya hanze And Jules sinzi will arrive at midnight. I will take care of this. sezeranyije sebuja ko ibintu bigomba gukundisha atamutenguha none atangiye gusibanganya ibimenyetso y'abantu atanishe noneho The trooper back. bwira akantu But I'm going to waive the first month of your mandatory employee purchase plan. How's that sound? ukwezi kwawe kwa mbere kose ngiye kukukorohereza bizagende neza ndumva ari sawa akoze koze icyo abantu bari gutoba bagasibanganya ibimenyetso amaraso si amazi hano nitwe twita kuri kampani yacu ya CCC sibyo subizamo akaboko neza yazanye umurambo w'umuntu awuzana mu myanda muri puberi ngwino tugende ngwino duceho bakomeza imbere bisubirira mu byabo basubire mu kazi gusa umukobwa arabibonye nubwo tuvuye aho twigarukira hakuno do hey! muri ya puberi tugaruke no muri shop kantu ku kandi umuntu ashaka utuntu twose mugende mutuzirikana umukobwa yagarutse hano arabanza reba mu bantu bose bakorana ninde muntu waba ari umwicanyira ninde muntu waba ari umwicanyi hano bari gupanga imyenda ejo n'akazi hari umugore ugiye kuza gukorera shooting hano we uri kudushakamo igipimo muko niko hey umukobwa biramucanga ariko abaginga bose hari uwazanye imyenda azanye imyenda hano azanye ipantaro azanye ikarita irimo ya pantaro cunga abantu ku maso ipantaro yazanye uturongo izi S iri ibara ry'umutuku nta ryari ririmo yagasani bivuze ngo iyi pantaro simaze kwica abantu babiri uko yishe umuntu hiyongeraho ibara ry'umutuku simbizi Craig sawa ndakumva sawa sanare dore ipantaro ipantaro ariko imeze nk'aho iri kumushika yayipakiye mu ikarito iyi pantaro ndayitsindira ahita ayitsindira neza ari pose udacaho muri filime witonze ukuntu abantu bakora mu ruganda baba bafite verisiyo zitarasohoka ku kintu runaka jondi ni mumbona ngenda muri Land Rover Defender 130 outbound uzasakuza cyangwa Cadillac muzi nkora iki Craig ngende muri stock room ndi gushaka Hunter kumbe yajyanye ipantaro sa byihorere ndashaka kugaruka ukaza mu kazi okay kuri kamera uri filime witonze ipantaro ubwo zarangije guhinduka tayari cyawe kora gutya hey rebye kuri kamera batanamubona ushaka abantu bakwesitarira ama CCTV amagara Boaz kuri 0783 20 2 televiziyo yawe bayifite ikibazo cyangwa se imashini radio frigo printer hari ukuntu nka
nka phone yawe yarapfuye ikirahure cyangwa TV bakakubwira ngo iki kirahure keretse kugitangira komande uhamagara Boaz. Ko we yigirayo yaje hano cyawe panaro yamuciye urutoki do rebe funguye imashini urutoki raruca karabaye hey tokera ruciye dore panaro vayo hano ipanaro fata gutya kabakira gaca uca ikiganza karabaye ipanaro iri hano birimo imizigo niba ari biki fata kandi kaganza poko gacaho Nyagasani dore ngira namumeneka ifite n'amenyo we murabibonye ifite n'amenyo cyewe ciya kandi kaganza hey turamenyo do Nyagasani byaramucanze bagije zamuka ryo fata ingwato imashini kegeti ingwato neza yitonze tayari tuganze yasizeho yakegese ingoto mana y'isi n'ijuru dore ipantaro ibyiri gukora yari yavuye kuri kamera byibura nta n'umuntu ubibonye urebe filime witonze mwibuke ipantaro irangije muri ya AC hajyamo akarongo ka gatatiza kunywa amaraso hano iyi pantaro irakwica igahita inywa n'amaraso rode we rode wamuginga we do yasaze yabaye nka kaboyi yamaze gushyira muri mwabiri ahita atangira gusinda nk'abacengezi chama Lauren, what's your 20? I told you to get back on the floor. We have a situation here. Lord! Rode wamuginga yaje hano hamagara Rode aramubura Rode tubonye ibibaye kumbe twigarukire hano ubwo yaramukurikiye gake bucece ariko manager ari kujya aramukurikiye yaje hamagara Rode twabonye ibyamubayeho ni kakagabo kagashinwa kari kambaye uturinete kirano yaje kuri iki cyombo yumva ukivugira yumva kiri mu ikarito manager turi mu masaha y'ijoro lockdown ntago iratangira ariko harabura gatoya ngo itangire kuri hano byari kanze to ipantaro yamwishe imukataguramo ibice neza cyane irangije iraza imushyira mu ikarito No, you were the best goddamn reacher manager this place has. It's you, Peter B. Ubwo yavuye yarebe mwana usi wa musore oya hiriya ntago ari wiriya ni maneke ni bya bibumbano bambika imyenda bagiye kuyigurisha. Crazy around Monday Madness. Iyi Monday Madness yasashije abantu ejo bazalonshinga ipantaro nshyashya icyo batazi ipantaro bashaka kuronshinga. Se bite byawe nikiye kibazo muko ntabarangira iduka ricuruza imyenda mw'iyi minsi muzamenye ko ushobora kugura imyenda ahantu utazi ugasanga bikobereye nka gutya. Tuhamagare polisi oya Against that course of action. Ibyo bintu binyuranye n'amategeko dukorera hano mu kazi. You know, maybe you're right. Uzi n'ikindi bibi arya niko bakwiza I tell you what. Ibi tugira icyo tubikoraho. I will call Harold. Reka nkubwire mpamagare Harold boss On the best course of action. Okay? Kubw'inyungu z'ipantaro ejo tuzashyira hanze cyamunara cy'imyenda kizaba. Great. Cyiza cyane uyu mugabo akunda akazi koko. Ahangwe none. Ngino hano. Pako kubisa ikintu mu mutwe. Utaza kujyana n'utugambo muko. Utaza no kujyana utugambo. Filime witonze. Lockdown deactivated. Afunguye gutya. Hari uwinjiye. Wa mukobwa uje gushutinga publicity. Yahise yinjira Nisirey Queen skill media do. Nisirey Queen kaje gushutinga advert nicyo katazi. Kaje gushutingiramo advert cyase publicity.
harimo ibibazo byinshi. My God. Mwana yanjye. Like totally excited. I could just die. Mbega ukuntu nayagaye nje ndumva nanapfa mpfuye ntari bikaje kayagaye hakuno. Gaturagurika nk'injugu. Phones down. Phones down. Telefone zanyu hasi ntabwo byemewe. Everything better be ready or Harold will roast. Ibintu byose bitunganye cyangwa se Howard boss azagukwema ingoto wamuginga. So what's the game plan? Ahubwo turabigenza start with the floor and take her through the jeans ecosystem. Ndakeka tujye kubanza tujye gufata ziriya jeans zo muri ecosystem. We, Vayon. As with that Craig. Me? Bari mu kumbaza kwabwa. Njyewe kweri bakwiriye kumumbaza. Uri aho wasamye ari we bagomba kubikubaza. Absolutely 100%. Ijana ku ijana ndakumva neza cyane. To have you on board with us, Barb. So glad. Oh my God. Are those the super shapers? Yes, they certainly are. Mana yanjye ni ya pantaro. For my whole entire life. Iyi pantaro nari nyitegereje ubuzima bwanjye bwose. Natwe twari tugiye. You're the woman of the hour. Si we mugore w'iyisase shaka tugiye gushuti. Thinking. Give us your vision. Tubwire uko iyi pantaro uri kuyibona. Tubwire turebe misire kwe. Love everything but these. Jena akunze ibintu byose ariko iyi pantaro. These I want. Niyo nshaka muyizanire. Absolutely. Iyi pantaro wayimuzanira cyane nayimuzanira. Wambara kanga nambara zero. I certainly do. Uri kubyumva ndi kubyumva kabisa. I have to go get those myself. Reka nje no kuyizanira ku giti cyanjye mabuja. Cyenda yizane nyine. Ntabwo ubona ko mustari kazi yageze hano ariko nawe ntukagorane. We're going live in 10 minutes. Turajya live mu minota 10. Agiye kujya live kuri YouTube. Abanza batwikire. Byose nkakuja kuvuga ngo umuntu tumutwikire iki. Let's stake here. I have. Kuri wa kabiri tujya duhurira Kicukiro Antonove. Kuri wa kabiri uzi umuzigo ngiye kubatamo. Injira n'ubuntu mu minsi iri imbere nzabishyira ko. Reka nze ndabashyiramo trailer mu kanya ninjya gusoza movie. Y'umuzigo ku wa kabiri turi burebe. Tumeranye neza. Yego. How about you and your crew some awesome CCC promo gear? Ariko we na crew yawe mwaretse tukaba promotion kuri ino ku myenda yose dukora hano ya CCC. Ultra exclusive. Promotion tukabanyiriza mwebwe tukabagabanyiriza cyane. Byaba ari sawa. Byaba ari sawa. Hakuno do. Kwereka. Pantaro. Kiza gutya ipantaro yikura ku mugozi. Kuri clip ifashe kivanaho. Yaje hano gushaka ipantaro bamutumye. Ciao. Baba kinga bose yatumye nta numwe yagarutse. Kumbe hakuno ipantaro bazimanitse nizo bagiye gushutingiraho. My mojo. Cyenanje kuyagana. We lose my mojo. So let's just shoot this thing. Ipantaro zihagaze imbere. Uri kuzibona? Ewan. Ready. Muriteguye Slay Queen. Hakuno yavuye kuzana ipantaro icyatazi abatangira akazi bana gatangiye ahubwo. Yavuye. Yemwe basore muri aho rat. To the CCC's brand spanking. Murakaza neza muri CCC brand spanking hakuno. Ni iduka ricuruza imyenda. Duka ricuruza imyenda. Ever been painting jewelsing to lose those 5 extra pounds? It's just like not possible to cut back. Ubu Slay Queen babuvuga amafuti nta kintu kizima bo buvuga. Mickey D's. Wajano. Ayi Rwanda ayishi inkindi. These are totally for you. The Super Shapers. Izi pantaro za Super Shapers. Ziriya S ebyiri nicyo zihagarariye. Super Shapers. Odd of the century without them. I'm buying an entire box. Genda guri karito yose. They're fair trade. Bari kwigurisha make. And 120. Kandi no. Ipantaro itangira kuzamuka. Imufata gutya. Cyawe. Pantaro. Munigani pro hakuna babari gushutinga babireba. Pantaro. Kubanya ingoto. Kubanya ingoti iramwica. Bose bareba. Karabaye. Hey. Super Shapers. Irangije ipantaro irahaguruka. Ipantaro irahaguruka do. Ukarara hanga. Bose babireba. Mwese muriteguye. Bisa nkaho ibintu byose bavugaga ipantaro yabaga ibumva do. Belong. Believe. And become. Uko byagenze aba yahitanye bose bakakwereka wari umunsi umwe. Cyawe. Dore ipantaro. Ipantaro yabazengurutsemo bakoramo akazi shawo. Ipantaro ko mbona se hari umuntu nshaka kuyihamo gift. Wanyimye. Amahoro.
umuntu wanyimye amahoro yumvaga yambanaho. Umuntu kwima yakwica. For sure, umuntu kwima yakwica. Yageze hano kujya hano ni ipantaro do. Yavuye kuzana ipantaro yasanze izo basize hano muri showroom do. Ipantaro iri kunywa amaraso ya Gasani. Areba abo yasize hano bose ipantaro yabakozemo akazi do. Ipantaro inywa amaraso. Uyu rugi gake gake bucece mu gace. Nawe ari wowe. Aitacho yirukanga igitaraganya ipantaro yamwumva ariko nta kintu numvishije. We sent you last month. And what are you doing here? You're supposed to be kuri floor hasi. Ntago. Speak up. Vuga ariko ibyo uvuga. Ipantaro. Ipantaro hari ukuntu ubundi uba waburi inkuru uri ukabura ikintu usobanura nyine. Alan Payton needs these, not me. Uri kuvuga se ziriya pantaro ntago ari yazikoze genda ubibwire. Fashe. Ipantaro jugunya hanze. Iyi brand y'ipantaro. Buretse. Kureba hano kuri kamera do. Ipantaro. Do you actually think you have a shot at being regional manager? Ese koko utambeshye ushaka kuba regional manager wa hano? Dream on. Komeza urote nakubwira iki? You're nothing but a pathetic little store manager. We ntacyo uri usibye kuba ikigo kimanaginga kuri stock ntacyo. But you'll always be. Icyo ni nacyo zawururikiye umukobwa bisa ngo bafitanye beef bari gushwanira umwanya mu kazi. Umusore we yifite ibibazo bye. Hano twasoje. Uzi n'icyo musubiza? Yes. Twasoje. Yes, indeed. Cyane pe. Twasoje. Send a boy in to do a woman's job. Kohereza umugabo kujya gukora akazi k'abagore ariko nkawe waje hano ramunereye babyita ku yaramukatiye. Kaboy ni ujye umbwirizo sirenge. Sohoka ryo aterura ipantaro. Atazi uko yahageze, atahazanye. Cyagwe! Ko yakajyanye ipantaro ko yakaziteruye, umva urusaku. Dore amaraso mu nkweto tayari. Ubundi kijya kwica umuntu kimukuramo inkweto. Nta muntu ujya upfa yambaye inkweto. Nunakora accident ukabona wambaye inkweto uzavuga uti singipfuye wana. Ntaho nkigiye. Peacemaker ntaho nkigiye kabisa. Hebe. Ibyo byarabaye. Ibyo byarabaye. Pantaro hano. Hari uri kumva indirimbo z'Abahinde uri kwibyinira hano. Wa mugore twabonye ukora mu ruganda nawe. Yishiraho turirimbo tw'Abahinde ngo yikunde indirimbo z'Abahinde. Tayari ya AC yamaze kujyamo amaraso mu bice byombi bine. Kumbe ipantaro do. Cyewe tukuniza kanibyiniro Gahindi kabanzi kanabatamika n'abakaraga. Cyewe fata dance wowe fata dance. Gusa kamera iri hano iri kuri coding. Filime kamera iri hano iri kuri coding. Hagiyemo Alam hano. Break time. Cyegiye cy'akaruhuko hano. Kobwa catabonye ipantaro. Tabonye ipantaro. Ipantaro iri kwibyinisha. Ipantaro yagize gutya kureba hano. Yarebye ikimaneke kiri hano. Ikimaneke kiri hano. Ipantaro ifite ubwenge we. Iyi pantaro ifite ubwenge. Ibaze ko hari abantu ndi kubona iyi pantaro irusha ubwenge. Useka bo nkuvuge cyamfushe. Maneke yagize gutya ikora mu maraso. Yitera sidija mu gahanga. Yitera sindira mu gahanga bivuze ngo iyi pantaro ubundi ibi bintu bikorwa n'Abahinda kenshi. Iyi pantaro kandi twabonye ikunda kubyina ibihinde. Yewe kobwa yaje hano. Mwibuka uyu mukobwa yari yahwereye agikanguka yaje hano yagarutse muri store muri shop muri showroom.
aho bambikira ibimanike bereka abantu ariko bagiye bakora maneke zinabyibushye zingana nka mikorojeni. muzi ko abantu bose muzajya mudushuki ubu nkanjye muzi ingana ne ku buryo mukora maneke zingana kuri mukora maneke ndende nkagiye mukora na maneke ngufi mubona njye na Kenisoro na Timitimini twahaha imyenda ireshye ingana niya DJ Pius koko kibabaje manika bari zimwe awe mukobwa yaje hano toye kamera abona ukuntu ibintu byose byagenze biramucanga byaramucanze ari we wakora iki tubwizanye ukuri si turi kuganira ari we wakora iki umbe hano kobwa break time nicyo gihe cyo kuruka kugeza uriya mukobwa ruri mabyina akazi kigagahinde yaje hano muri break room yiwe umuntu bafite icyumba agomba kuruhukiramo we sikigari we ntuzongere mwiyeme Okay. You didn't kill me or anything. I need to watch this. ukeneye kureba ibi ngibi Jean amwereka ya video kamera ya recording gato rebye ibintu byabaye burya ipantaro yafashe umuntu ikamuniga Yesu Kristo yari ikanze ipantaro yagubanyije ijosi yamugubanyije. Peyton Jules would have an hour, right? Yavuze ngo Peyton Jules asigaranye isaha imwe sibyo uzi n'ikindi ngwino nkwereka iki ngwino tuve muri inzu bigishoboka ngwino tuve muri inzu bigishoboka lockdown activated ahitaje lockdown batarasoka inzugi zigiye kwifunga inzugi zigiye kwibana tayari inzugi zaribanye bivuze ngo nta ginzu bayivamo abari muri inzu bose bapfuye icyonzi cyasigayemo nka babiri tu nimba atari naba babiri na wa musoro umwe inzu yikubise muri total lockdown filime witonze sinzi haya This is Shruti, come in. This is Shruti, come in. Shruti n'umukobwa Libya 20. Shruti bimeze bite Craig way yego I'm at the back door. You? Gende ku rugi rw'inyuma uri he ndi muri office yanjye. What? Iki What is it? Spit it out. I don't know. Dutatane sinzi mwana yatangiye kwibuka kobwa yatangiye kwibuka ukuntu ibintu byose byatangiriye mu kinga ubundi wasanga ari nayo wisha abantu ko yanyiginze ngo dusibanganye ibimenyetso nkabona nta kintu bimutwe wasanga ari wisha abantu mwana. Hari ikindi gitekerezo ufite cy'ahantu tugiye kujya cyangwa sinzi filime witonze gake bucica ubundi icyo cyiza cyane filime nuko kujya tuzisobanura undiscipline kamem ni twebwe mwana mwebwe bande Shruti na Libby dufungurire mwana dufungurire bafunguriye yarabyanze. I was wondering what happened. Kobwa nayo yinjira atabishaka kire ni igiki They killed everyone in the store. ikintu kishanu bose bari muri store ni igiki I don't know what that was. kire ntabwo nzi ngo ni igiki umenya turi kubona ibidahari mwana Hallucination. mass hallucination sikigari we Libby, please don't touch Libby that. ariko se mwana wikora ngwino hano urebera ata Someone out there. hari undi muntu uri hariya kuki hari undi muntu hari bona puberi hari uri kwikurura ni kuri kamera puberi hari uri kwikurura. I'm not going anywhere. That tujye kureba thing mwana is still up. reka nta hantu najya kiriya kintu kiracyari buriya rero abazungu sinzi ukuntu bateye When you go out there and you're dead. menye neza ko abantu bose bameze neza sohoka nyine upfe sohoka upfe You were out there, ariko n'ubundi wari uhari and you're not dead. kandi ntabwo wapfuye hari ubwo wapfuye umukobwa asa n'abahindekazi reba hano reba hano muri video ipantaro yigeze kumuza inyuma iraza irabyina ari kumva imiziki y'abahindi iranabyina ariko nta kintu yamutwaye You're singing Hamara India. wari uri kuririmba ikiririmbo cyo mu Buhinde muri Hamara sibyo
Okay, so Okay. I like to listen to Bollywood music. nyine nkunda kumva indirimbo za Bollywood z'abahinde. Once in a while, is that a crime? None si byo ni icyaha kandi kuba nikundira imiziki. Hakuno. Phone, Shruti. Ntiza telefone yawe Shruti. Your phone. Ntiza telefone yawe nkwereke Shruti, ntiza telefone yawe turebe. Ntiza nkwereke utuntu dukora. Tije telefone. Shize imiziki hano. Acuranga indirimbo y'igihinde. Reba hariya mwana. Wari wavuyeyo. To! Ya pantaro yaje yambaye maneke. Yaje yambaye maneke zibyinisha maneke. Bivuze ngo ipantaro akunda igihinde, yumva igihinde. Kuko wose hari ijambo ry'igihinde. Ipantaro ihita ihakwamira, ihita istakinga. Bari kubirebera kuri kamera, bari kuri kamu. Yewe. Iza kuri kamera tuyisizeho na sindiru. Bindi. Iriya ni bindi we. Bivuze ngo iri konyo. Irumviye ipantaro irumva. You can communicate with that thing. Ntago mwavugana n'icyo kintu mwana. Wapi? Tangira gukomanga aho bari. Ha! Kira gutya. Curanga mu kindi cyumba. Dore panado. Okay. So we know two things. Ubu tumaze kumenya ibintu bibiri. It loves Bollywood music. Ikunda ibiririmbo byo mu Buhinde. It has a bindi on its forehead. Kandi ifite na bindi mu gahanga iriya Sidija. Iri mu gahanga n'akana bahinde kazi bishyira mu gahanga. Harya uvuga igihinde mwana cyangwa? There are over like 130 different languages. We hari indimi zisaga iryitatu mu Buhinde. Urumva namenya ari uruhe rurimi ivuga. Basi vuga rumwe muri zo. Yeah. Okay. Hindi. Reka mvuga igihinde ntari bihinde. Cyangwa iki urudu. What? Reka tukibaze ngo irashaka ikiriyo pantaro ubundi. Obviously wants something. Byanze kunze hari ikintu iriyo pantaro ishaka. If give it ushobora kukihereza. It'll stop. Ikarekeraho, ikareka kwica abantu. Urebe. कौन? आपको क्या चाहिए? Yaje anavuga igihinde. Ipantaro iramureba ariko. Kuretse igihe mwana. Ipantaro yaragiye iragaruka. Ivuye kuzana akaboko hano. Akaboko k'umuntu do. Hari umuntu yigeze guca akaganza kari. Hindi. Iri kwandika igihinde we. It's a Hindi. Ni igihinde. Yatangiye kwandika ngo Kerat. Kerat? What's Kerat? Kerat ni biki? Ni izina ry'umukobwa. Ni izina ry'umukobwa nkuko wakumva ngo Mukamana cyangwa ukumva ngo ibiki. Bivuze ngo ipantariza ubwenge. Sasa ipantaro ubundi biti. Yaranditse ngo Kerat njyewe. Who's Kerat? Kerat ninde? Nabibwirwa n'iki? Look up your employee records. Reba mu bakozi mwakoresheje. Twe nta bakozi tugira abana, twese tugira abaye bakozi. Lines of subcontractors. Niba abantu babanyakiraka twe nta bakozi tugira ngo twakwandika nta banyakiraka. Baragukorera ukabishyura bagataha. Then how can you know if you're employing fair trade workers and that they aren't working in sweatshops? None se ni gute ko mwavuze ko mukoresha abakozi neza mukabishyura neza iyo mugiye kubarangurira gute mutaba mudafite liste y'abakozi batanakoresha ifumbire varuganda. That's just a line. What are you Niko ibintu bimeze uzaba ubimenya nawe. Ojawe yawe yanaku. What we can do and what we do know is we can tugiye gukora nonaha. Everything back about those genes we know exactly which genetically. Nta kinereka tutahinduye nako twaranabeshye. Abimbuto abifumbire. They're grown from. Byose twarabikoresheje. Mukoresha ifumbire. You're using GMOs? Mukoresha ifumbire GMOs. You can make a pair of jeans for $5 and sell them for $100. Gams organic n'ibice organic matters ibintu nk'ibyo. 50. None se ukeka ko ari gute barangura umuntu ku madolari 5 bakagurisha na kijana 50 bakagurisha ku 5. Kerat? Kerat. Kobwa yaje hano. Rongera arayihamagara. Iri kwandikisha urutoki rw'umuntu iri kurukuba cyane ku buryo rusigaho amaraso bikiyandika. Nanditse sasa uko yakanditse niba ukuntu filime yatangiye simubyibuka twatangiye ari umwana w'umukobwa ruri gusoroma ipamba yari ari hano
maneke yatangiye kubatera inkuru, yatangiye kubabwira story, iri kwandika hakuno, iri gushwaratura. Sinababwiye gutora ipamba amagambo, sinababwiye ko nta filime mbi nzabazanira. Ibyo bintu mwarabyibagiwe. Ikibazo namwe murifata mukangeranya n'inzanga cyangwa inzavumba. Bari abana bagira bafashe ibyatsi ngo batayagwamo, nibo mungereranya nabo. Nabonye ari utumaze iminsi tunjomba intoki. Mugaheza se, wari umunsi umwe umukobwa yari avuye gutora ipamba, aza hakuno. Senyi ipamba, mwibuka ngo iri pamba ritunganyirizwa mu Buhinde. Imashini hano, imashini ifata igishura cyiwe. Cyawe yaguye mu mashini sya. Imashini yaramuseye. Gasana. Hey! Imashini yakamuseye. Amaraso ye yagiye mu ipamba. Bivuze ngo iri pamba niryo bakoze miriya myenda. Yabateye story yose. Dad. Nuko yapfuye, Dad. Nuko yapfuye. How old were you when you died, Kira? Kera upfa ufite imyaka ingahe? Tika kuno afite imyaka 13, yarakira umwana muto cyane pe. Mu buryo bwose bushoboka yari afite imyaka 13, yarakira umwana mutoya. Sasa kukiagaruka. Called child labor for nothing, right? Ibyo bintu nago babyita gukoresha abana batarageza imyaka harya manager we. Hold on now. The CCC has strict ethical standards as far as tugira amategeko tugendera. Said you can't trace back who works for you. Kandi warubwiye ngo ntago ujye ugira abakozi ahantu mubandika ngo ibice byose. Siko mwari mumbi. You guys were supposed to be the good guys. Narinzi ko muri abana beza. Sibyo. I came here to do good. Je naje hano ngo nkora ikintu cyiza. half price clothes. Tunakugabanyiriza imyenda shawi kwibaraguza gutyo. Tujye tugohera ku giciro kimwe cya kabiri. Tugomba gufasha uyu mwana w'umukobwa. Kelan bagiye kumufasha. Kelat हम आपके लिए क्या कर सकते हैं? Justice? Shaka iki? Justice? Shaka ubutabera. Munshakira ubutabera, justice for Kelat. Munshakira ubutabera, nimba atari ibyo ntibikunda. Hey! Ipantaro yabaye ipantaro. Kize gutya. Kandi mwibuke mu gitondo nibwo bagomba kuronshinga ipantaro nshyashya ku isoko bakayicuruza. Abantu bayagariye bayipostinze ahantu hose, ipantaro yabaye ipantaro. Kumbe icyo batazi ipantaro. Ipantaro iri hano si ipantaro, ni gaheza. Si ipantaro ni gaheza. Kerat, ese turamutse tubwiye isi yose inkuru yawe, warekeraho kwica abantu cyangwa? Vuze mu cyongereza, vuze ngo iki? Kerat nta nubwo yari yarize n'inkandagira bitabo. Baze ko nagize 13 mfite AE. Baza ngo mubiki. Cyawe, kumbe cyacu ko ni Craig cyavayo, wa extinguisher. Gitera Kerat, gitera yamaneka ipantaro iticaho. Ipantaro yahise ivamo icaho. Kigoryiwe nari mufite. You just made her mad again. None urongera murakaje mumbabarire. Get the memo, or are we talking about a pair of killer pants here? Ese turi kuganira ku ipantaro iri kwica abantu hano cyangwa? Ipantaro yahise icaho. Bari ifite na gahunda yo kubizera ntibiba bigikunze. You knew if you hadn't hidden that girl's death and if you let iyo mutaza gushura urupfu rw'uriya mwana w'umukobwa. Call the police and they're all still. Ukareka tugahamagara polisi. Buri abandi bari kuba bakiri bazima. We, ibyo babita God insubordination. Waba usuzuguye Imana. Ikigoryi. Polisi tuyihamagara mu biki. Sakuza uko ushaka. Cyakaze nkavuye. N'ubundi ndakwiruka. Birahagije namwe murekeraho. Murekera mugabanya karindi n'akajagari. More pairs of those jeans are there? Ubundi mwakoze amapantaro angaya ya buriya bwoko. 175. 175 nizo pantaro twakoze. Kuki? Bivuze ngo ubwo hari amapantaro 175 ameze kuri iki. More of them are alive. Wasanga ari amapantaro yose nayo ameze nk'iyi. Nayo ari alive. Mana yanjye.
iratuze ipantaro iratuze gihita gikwepa kandi nico kiba kizambije ibintu. Dore ibibazo byabaye ibibazo rero. Dore ibibazo ngo birajya byabibazo. Mwana uzi ikindi. Tubanze tumenye neza ko izindi pantaro zo tari nzima. Umbedo. Hey! Indi pantaro nayo iramanutse. Zose bivuze ko izi pantaro uko ari 175 ni ipantaro nzima kandi zose zikeneye kunywa amaraso. Zose zinywa amaraso. Mwana yanjye. Ubwo bivuze ngo uwajya kuyigura uwo ari we wese ipeyazi bagombaga kunonshinga mu gitondo. Bivuze ngo wajya kuyigura uwo ari we wese yakwisanga gusa ipantaro imeze uko. Heheyi. Kanicare mbasobanurire filime mwe muhumure. Izi minsi nshaka kubakaraga movie ukarya show bihoraho. Jano. Bajano. Baje bakurikiye amaraso do. Kirano mu mapantaro ahantu amapantaro ari. Ipantaro indira manuka do. Cyewe amanuka indi pantaro. Bose babireba. Bivuze ngo uyu ni Kelati. Wa mwana w'umukobwa tuganiriye inkuru yiwe. Byamugendekeye. Amaraso yaguye mu ipamba doraho zarunze imirambo do myinshi koko. Amaraso yaguye mu ipamba iryo pamba barikoramo zino pantaro. Bivuze ngo ari kubazironda. Urupfu rwe rwagiye gutyo gusa ntibigeze babaza ngo byagenze bite byarangiye uko. Nawe rero ari gushaka kwihoreraho. Hey! Kumuriro wakavudo mubonye ipantaro urebe filime do. Kumuriro wakagiye. Dore ipantaro do. Mana y'isi n'ijuru. Batarasokwera abakingiranye. Craig bimeze bite? Natekerezaga. Nkeneye ko mu mperezi yo kamera yafashe ibimenyetso byose umva ikigoryi. Can't have that story floating out there. I'm sure you Ntabwo understand. natumiye nkuru ijya hanze kandi ndakeka muri kunyuma. Wapi ntabwo byashoboka. You and your bunch of CCC hypocrites are going. Wenda biriya bigoryi by'ibibosi byawe n'iki gikampani cya CCC murajya hasi. Murajya hasi. Shruti, I didn't know you cared. Ese Shruti. Sinarinzi kutabyitaho. Byose mwana ubwo akaba byita. Must be a first for you. How does that feel? Urumva bimeze bite? To make it right. Si wowe wavuze ngo uzakora ibintu byose kugira ngo buri kintu kibe kimeze neza muri kampani. Ngo ntacyo utakora. That door is going to burst. It's Vuba cyane ruriya rugi rugiye kumeneka. you or the camera. Ubwo rero murahitamo mwebwe cyangwa kamera. Ni amahitamo yanyu. Ni amahitamo yanyu. Suye inyuma ipantaro ziri kumena urugi umva do. What you want? Ni kamera washakaga? Come and get it. Ngava yitore turebe icyo bizakumarira. Va yitore se. Basubiye inyuma. Uyaza gutora kamera. Sa gutora kamera hano. Just give me the camera. We can all go home. Je mumereze kamera twese twitahire. Twigire nkaho ibi bitabaye wana byanarangiye. Nana bongeza umushahara rega ngewe ndi umwana mwiza. Ikigoryi abantu bari gupfa ngo kirabongeza umushahara mujye munyumvira amayibobo. Cyaze sha. Bakire saba. Abakire nago muri abantu. Abakire muri kureba iyi filime mube mubizi ko ntavuga rumwe namwe. Impamvu ni umururumba n'ubukene babunzengurukamo. Ni ubukene n'umururumba babimvugisha. Craig Shruti. Gutya. Gufata kamera. Come in. Shruti ngwino ariko gedage. Gidagire Shruti. Okay, Craig. Sawa. You win. Sawa uratsinze ntaribi. Turebe icyo bizakumarira. Sigiriya kamera ngagenda uje kuyifata. Genda uje kuyifata nyine. Kigabo. Cyawe! Cyamukubise umukasi mu mutima nimba ari umukasi. Nimba ari iki?
ikigabo kiramwica ntago gishaka ko iri banga rya kampani rijya hanze kirashaka umwanya w'uwo manager hasi hejuru ibaze kwica umuntu ngo kugira ngo ukunde we manager ibitambo bitangwa hano hanze aha Kaboyi we yarambwiye ngo hari naho yagiye bamwaka ruswa ishingiye ku kiniki nawe se Kabo warabyemeye cyane warabyanze ngo nge nzi kuvuga aho yankomeje reba iyo ndangare kumbi kurera nta kadirimo agiye usenga Imana ngo uturwe hasi wa mbobo we none ngo ntago aha anisane filime to kigabo cyaciye umukobwa arakibona ipantaro irakurikira murayibonye umukobwa yarabibonye cyawe kiriya kigabo kiramufata zana ibyo zana iyo kadi zana iyo karita iriho amashusho ntago watwangiriza ipantaro yacu twari tugiye kuronshinga erega wapi ntago byakunda ntibivamo akuriya ni umwenda gusa mwana abantu bari uriya ni umwenda gusa reba reba ni umwenda utangiza ibidukikije ecosystem Geralt we ubutabera rata tangiye guhamagara ipantaro muvi bahise Slacks nimba bisobanuye iki simbizi cyaramunize cyaramujwigirije nimba apfuye nimba ahwereye sinzi kumbi beredo ipantaro zaziye rimwe yavuze ati Geralt we ngwino ufata ubutabera ipantaro zaziye rimwe zigeze nko muri zingahe nka veni zizira rimwe ziza zerekeza imbere y'ikigabo zabonye nta keza k'iki kigabo n'ubundi nta keza kacyo byose kimwe kamwe mbaya zavuyeyo ikigabo biragicanga cya Craig Pako panaro tamoki kiki ipantaro ihondagura umuntu n'izindi zose zivayo zimwirambika hejuru zimujya hejuru zimunywa amaraso to zamunyweye amaraso ntako zitagize zifiteho na S-mark to zamunyweye amaraso zimuvanaho n'uruhudo hasigaye agahanga yewe jatare gahanga na jihiki to nuko zamusize zirangije jicaho kama komando umukobwa hano arabizi yiryamishije nawe ziramutse zimubonye icyonzi cyo zamusoroma mu magara iyanyuma icara yibona igenda n'agataye kameze nk'akimbwa yurira urugi yibonye ipantaro irenga umukobwa arakanguka undi zamuvanyeho uruhudo hasigaye utuntu tw'udufupa tw'inguruguru hasigaye umuntu umwe ishopu yari yuzuye abantu hasigayemo umuntu umwe filime gake bucece mu gace ipantaro bakozemo akazi iri pose ituje yicecekeye ipantaro icaho umukobwa yageze gutya bigeze mu masaha ya mu gitondo burimo buracya saa saba amazi ishyira saa 2 sotsa ryo yirukanka ari gusoka ipantaro ikakubona nawe sotsa ryo shano cana amatara bwakeye tayari
umva urusaku rw'abantu baje kugura ipantaro sasa tayari. Mbundi filime nibwo itangiye kuryoha. Rebye ipantaro arayireba, areba ipantaro nabizi ko ari umuzimu wa kera turimo hano, arayireba neza yitonze, yayije imbere. Kelati imurya sinzi, ndakwinginze ntubikore, ntiwica abantu Kelati. Aba bantu nta kintu kibi bagukoreye Kelati we. Ndakwiyamye we yanze kumwica yiza imbere. Kelati ntabwo uri kunyumva ariko ibi ntabwo ari byo Kelati we, jya. Ibi ntabwo ari ubutabera uri gushaka. Tayari inzugi zirifungura, lockdown deactivated. Bivuze ngo abantu bari babizi ko ipantaro irajya ku isoko uyu munsi, bari bakoze payers 170. Dore ipantaro ngo zirahita zijya ku murongo neza. Uyaza gufunga hano hatagira uwinjira ngo agure ipantaro Kelati yafunze. Ipantaro zihita zijyana ku murongo neza zitonze, ariko uriteguye cyangwa hakuno yaje gusunika hano ntabwo ashaka ko binjira ngo bazigure. Bamusunitse barya kubita umutwe hasi, kubisa umutwe hasi kuri kwikaro, kurameneka. Dore ipantaro hey nyagasani, dore ipantaro. Aba bari gusiganwa baza kugura ipantaro ntibazi ko ipantaro ishaka kubakoramo akazi. Umwana yaravuze ati gute urupfu rwanjye rwagenda gutyo gusa, nkeneye kwihorera nanjye mu buryo bwose. Amaraso bivuze ngo ipantaro zabakozemo akazi abaje bizanye. Kakana k'imyaka 13 nakodo ka Kelati. Nyabarongo iri kwicizani yarangiza ikazi kanakora isuku. Sasa mbwira ukuntu wajya gusobanura muri leta ngo ipantaro niyo yisha abantu. Umukobwa yararebye nakadara cyayifite mu ntoki. Iri ibimenyetso byibura byagaragaza ko ipantaro atari ipantaro nziza, baba ari n'abayirimbura bakayirimbura byibura. Barakwereka byageze kuri wa mbere w'ubusazi, amaraso yamenetse ni menshi. Ipantaro ntabwo itagize do, none irabica itiza no kuhatorosha neza yitonze bikanarangira. Abantu mugenda mubukira ibyo mutazi, mutegereze mu minsi iri imbere nzababwira iduka ricuruza ibyangwe abariho muzajya muhahira. Ahandi hose naho nzi filime yacu nuko igenze, bahitaga nguki, bahitaga Slacks. Duhure mu kanya muzikurikira, banyitaga Heza, banyita Simba. Ciao bye bye. None reka mbereke filime tuzareba kuwa kabiri, sibyo? Hitana nayibahereza mbatamosho n'ubundi byose ni kimwe. Namaze kumenya ko nta nzu nzatunga i Kigali. Iwacu ni mu ijuru, niho gakondo, ni kuri gakondo ni mu ijuru. Ngo biranoroshye ngo tuzahasanga abagore b'amasugi b'amaso manini. Kandi mujye munashimira Kaboyi, niho baba batayemo movie kugira ngo mwirire show ya kanone wumva sigiremo filime tuzareba koko nakoreka nyibereke. Abantu bazaza kuwa kabiri rero Kicukiro muri Antonove hariya live abari show, ntahari Savimba bahari adahari, abandi baba bahari. Dore filime yo kuwa kabiri tuzareba ngiyo. सबसे खतरनाक दुश्मन वो होता है जिसके अंदर मौत का डर ही ना हो. Sibyo kuwa kabiri hari na filime nshaka kubereka y'inyarwanda. दुश्मन वो होता है uzi umwanzi mubi ngo ninde? Wa wundi udatinya gupfa. ऐसा दुश्मन umwanzi utagira izina, umwanzi utagira isura, utagira n'ibimuranga. Ikintu cyonyine agamije ari faya to ari ukwihorera karabaye. Iyi filime kuwa kabiri Kicukiro muri Antonove urinde banyita Dum mama we to Mr. Kagame kuwa kabiri azaba ari nsobanura iyi filime. MC Galaxy, MC Naisi, dangerous weapon ever to be made. DJ Omari, DJ Kerry, turya show. Isi igiye kubona intambara itigeze ibona. Faya isasu kirimbuzi. Nimba ari icyo mugikore nonaha. Buja Entertainment. Iyo ugiye gufata umusazi, turakenera abandi basazi babiri bamurenze. Dufite mutima wa gisirikare do. बच के रहना हमसे. Mutwiri go Akshay Kumari, umwaktere
wa mbere uhenze ku isi kumukinisha muri filime yawe badera ko buriya n'utwana Tiger Shroff experience or matured कौन है barwana ujye ukoresha experience n'ubukungu muze urashaje yashaje ariko mfite imbaraga ndanarenze nanjye ndi fast and furious nanjye ndabangutse kandi ndihuze niki kintu uzi Akshay Kumar na Tiger Shroff filime kwa kabiri होंगी कैप्टन मिशा और पैम आईटी स्पेशलिस्ट और हमारी iyi misi ugiye kujya udajyana na Captain Misha IT wa danje ni na maneko wacu tu पैकेज को ट्रैक कर लिया है twamaze gukurikirana igipfunyika twabonye ko kiri muri Vault iri mu Bwongereza babwinjira batyo kuki mutajya mugendera ku mategeko cyangwa ubwibone bwanjye burenze impano yanjye Tiger Shroff no impano yuriya rero yo irenze ubwibone bwe dore abana cyawe bahise ngo iki Bademia Chotemia ubundi iyi filime isohoka rimwe mu myaka amagana parika hakuno baramufata ubuhinde bwose bugiye kwirengera ingaruka kubera ibyo bankoreye nyagasani kuwa kabiri Kicukiro muri Antono muracyeka muri intwari za nyazo mugerageze mu mpagarike iki kibuga gishobora kuba ari icyawe ariko natwe turi abakinnyi basaziye mu mukino turi abakinnyi basaziye mu mukino kuwa kabiri turya show Kicukiro muri Antonove MC Galaxy MC Nice DJ Omar DJ Kerry Mr Kagame akuno King Panda tuzaba turya ifoto kuri red carpet ubuhinde burakarama umusirikare warakaye abameze nk'intare yarakaye hakuno araka ni kuwa kangahe kuwa kabiri ko agenda ahinduka mubi bikabarenze nyine umusirikare warakaye hakuno Tiger Shroff Hrithik Roshan sorry Tiger Shroff Akshay Kumar Bademia Chotemia turi inshuti zacu umwe muri twe yatanga ubuzima ku bwundi ariko kandi nanone umwe muri twe yakwambura undi ubuzima ubaye uzanye ubugoryi Tiger Shroff na Akshay Kumar basubiranyemo mwicare mugwe neza mwe kuwa kabiri duhure nje nzajya mbatamo show non stop